uzanesha wese ni Yesu Kristo uvuga iryo jambo. Uzanesha wese ni uzicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami. Izo mpamvu Imana ivuze ngo izanagura amarira yose ku maso yawe. Urupfu ntibizongera kubaho ukundi. Nta gutaka, nta n'umuborongo, nta no kuribwa, kuko ibyabaye imbere byose bizaba bishize. Imana yacu dusangiye kandi dukomeze, twakire ubutumwa bwayo. Tuganira ku gihe cya karindwi Imana yageneye isi giturutse kuri millennium kigaiza ku ngoma y'iteka. Ubu ngubu turacyari mu gihe cy'ubuntu, turimo turasoza ibihe birindwi Imana yageneye isi. Ubwo turi mu gihe cy'ubuntu rero, abantu bari bakwiriye kurushaho kwiboneza kugira ngo ya ngoma y'imyaka igihumbi niza izasange abantu bose baratunganye barejwe mu mitima yabo biteguye gusanganira umwami Yesu Kristo. No va. Ngiye kubasuhuza bene data abatugana kuri channel ya gusenga everyday baturiye impande enye zisi mu bihugu byose natwegereye mu turere dutandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, Burundi, abakunze kudukurikira cyane cyane n'ibindi bihugu byo muri Afrika. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana aho twari tugejeje ku gihe cya karindwi Imana yageneye isi. Twaganiriye ku bihe birindwi Imana yageneye isi, dutangirira ku gihe cya mbere cy'ubuziranenge, tuganira ku gihe cy'umutimanama, dusubira ku gihe cy'ubutegetsi bw'abantu, igihe cya kane tuganira ku gihe cy'amasezerano, igihe cya gatanu tuganira ku gihe cy'amategeko. Ubu turi mu gihe cy'ubuntu ariko kizasozwa na millennium. None turaganira ku ngoma y'imyaka igihumbi isozereza ku ngoma y'iteka. Turabanza gusoma ibyahishuye igice cya 20 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10 twumva ko hatubwira. Haratubwira ngo mbona marayika amanuka ava mu ijuru. Ni ibyahishuye 20 umurongo wa mbere, mwumve neza. Afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoke ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimara imyaka igihumbi akijugunya ikuzimu. Arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka igihumbi izashirira. Icyakora nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gito. Mbona intebe z'ubwami, mbona abazicayeho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciye ibihanga bahorwa guhamya kwa Yesu. N'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa na cya gishushanyo cyayo, kandi batashizweho ikimenyetso cyayo, barazuka b'Imana na Kristo imyaka igihumbi. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka igihumbi itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi nuwera. Urupfu rwa kabiri ntirugira basha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba batangi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka igihumbi. Iyo myaka igihumbi nishira, Satani azabohorwa agaho yarari abohewe, azasohoka aje kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Goge na Magoge, kugira ngo bayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwira isi yose, bagota amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umuriro uzamanuka uva mu ijuru batwike, kandi Satani wabayobyaga ajugunye muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma. Bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose. Tugiye kuganira nyuma y'igihe cy'ubuntu ari ingoma yitwa ingoma y'imyaka igihumbi. Iyo ngoma y'imyaka igihumbi rero turaganira mu buryo bwa prebenarise, abemera ko imyaka igihumbi itaragera, ariko turakomozaho no bavuga ko imyaka igihumbi yabaye
egutangirira kukuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Uko abandi arabiri twaba amirenariste bavuga ko uyu muntu akijijwe ako kanya injira mu ngoma y'ubwami bw'Imana, ariko abandi bakavuga ko Kristo amaze kunesha ni bwa bera binjiye mu ngoma y'imyaka igihumbi. Ubwo turagerageza kuhaganira hose uko ari hatatu. Ahangaha rero twumvise marayika amanuka afite umunyururu mu ntokezi, yashushanyaga iki? Ubundi yashushanyaga Kristo aramanuka afata cya kiyoka arakiboha, ariyo wa mwanzi na Satani. Ahangaha twakwibaza ibintu byinshi. Satani ni umwuka, ese Satani arabohwa? Hariya mu Batesalonike ba mbere igice cya gatanu igice cya kane umurongo wa 13 yapfa 18 haramubwira uko Yesu Kristo azaza. Ni ukuvuga ngo natwe abazaba kiriho kugeza uku kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo ntabwo tuzabanziriza nato abazaba barasinziriye, ahubwo abazaba barasinziriye mu mwami nibo bazabanza kuzuka. Noneho twe nabo abazaba kiriho twambaye umubiri mushya duhindukiye bashatse umusanganire Yesu Kristo mu bicu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo tufashanye guhumurizanya dukoresheje ayo magambo ku murongo wa 18, bisobanura ngo Satani ntabwo abohwa nubwo ijambo ry'Imana ryakoresheje kuboha, ariko ntabwo abohwa kuko ni umwuka. Ahubwo kuboha kwe bisobanura ngo kuko itorero ry'abera rizabaza ryazamuwe ziri kumwe na Kristo, kandi Satani akaba adafite ubushobozi bwo kongera gushuka abera bari kumwe na Kristo, azabasigaye atagira umuntu wo gushuka. Kubashomere niko bise kubohwa, kandi itorero ritakiri mu isi Satani ntibindi yagira umurimo, kuko umurimo wa Satani nawe ni uwo kuyobya abera b'Imana, ni uwo kurwanya itorero. Itorero ryazamuwe ry'abera ntabwo Satani yaba agifite ubushobozi bwo kuriyobya, niko kubohwa kwe. Iyo umuntu yabaye shomere aba yaboshwe. Kubashomere kwa Satani atakira abantu abuyobya nibyo bise kubohwa. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo yashushanyaga Kristo uriya marayika aboha cya kiyoka arakijugunya. Ari ijambo ry'Imana niyo mwanzi na Satani, akijugunya ikuzimu arahakinga. Iyo myaka igihumbi rero bamwe bavuga ko ari imyaka ibarwa mu myaka isanzwe, umwaka umwe, imyaka ibiri. Noneho rero hari abandi bavuga ko iyo myaka igihumbi nkaba amirenarise kwari mu buryo bw'umwuka. Naho nk'aba pose milenariste bo bavuga ko iyo myaka igihumbi yatangiranye no kuzuka kwa Yesu, ubu tukaba tuyirangije, abanyabyaha n'abakiranutsi bakazazukira bime bimwe mu bwami bw'Imana. Ntabwo ariho turayinsista cyane kuko tugiye kuvuga ingoma y'imyaka igihumbi. Hariya muri Danieli ibice n'icyenda umurongo wa 27 hatubwira icyumweru cya 70. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo nikigera hagati niyo kizagarukira hagati, kizaba kirangije imyaka itatu n'igice, kuko mu bahanuzi Ezekiel 4 umurongo wa 5 na 6 havuga ko umunsi mu bahanuzi ari nk'umwaka. Ariko hariya muri Danieli ibice 9 umurongo wa 27 aratubwira ngo Danieli 9:27 aravuga ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe, nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbo azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mberuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri wa murimbuzi. Urabona icyumweru cya 70 gifite iminsi 7, ya minsi 7 bayigereranya n'imyaka 7 mu buhanuzi. Noneho cya cyumweru nikigera hagati ubwo azaba ari imyaka 3 n'igice. Iyo myaka bavuze rero niyo itoro nirimara kuzamurwa riri kumwe na Kristo mu kirere, hazaba ibihe bibiri bigabye. Igihe cya mbere cyo gupima impano cy'imyaka 3 n'igice itoro riri kumwe na Yesu nicyo kigereranya aha muri Danieli bice 9:27, nikigera hagati ubwo ni ukuvuga ngo nikigera hagati
hazaba indi myaka 3 n'igice yo kweza umugeni ubwo iyo myaka 3 n'igice yo kweza umugeni ni wazaba bya byago 7 ariko ya myaka 3 n'igice Yesu Kristo ari kumwe nabera mu gihe cyo gupima impano hasi hazaba gaheka mahoro niho wa mugome azigaragaza atangire gukora ku mugaragaro ariko kagaheka mahoro kazabera kazaba kwisi abantu bavuye ngo turabibonye ibyo twifuzaga ni ibi ni demokarasi niho kazaba icyo gihe kugira ngo benshi noneho rero kuko abazaba basigaye hasi ntabwo bazaba babarirwa mu itorero kuko bazaba batacihana ariko noneho bazagira umunezero w'isi hamwe na Antikristo bakorana ubwo nondo ya myaka 3 n'igice igice cya 2 cyo kweza umugeni niho ku isi hazatangira bya byago 7 twaganiriye ku ibimenyetso 7 byo mu byahishuwe ibice 5 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 abango mboni ice kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo gifatanishije ibimenyetso 7 mbona marayika ukomeye abariza n'injwi rirenga ngo ninde ubasha kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije ngo ntihagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uwo kuzimu biriya bimenyetso 7 twavuze ko ibimenyetso 7 bisohorera mu mpanda ya mbere noneho impanda ndwi nazo zigasohorera mu cyago cya mbere hari ibimenyetso 7 hakaba noneho impanda ndwi hakaba n'ibyago 7 iyo bimenyetso 7 rero uko bisohorera ku mpanda ya mbere ubwo ni ukuvuga ngo impanda ndwi ziboneka mu kimenyetso cya 7 noneho n'ibyago 7 bikaboneka mu mpanda ya 7 niko bikurikirana ubwo iyo myaka 3 n'igice rero yo gupima impano nishira hazaza imyaka 3 n'igice yo kweza umugeni muri iyo myaka 3 n'igice yo kweza umugeni wazaba bya byago 7 rero kabyo gusoza isi icyo gihe abahamya 2 ibyashyuye 11 Eliya na Enoki nibwo bazamanuka kugira ngo basohoze ubutumwa bwabo ariko buzuze none ikimenyetso cyo kunyura mu rupfu nibagera mu isi kubw'ibimenyetso n'ibitangaza bakoze ntabwo abisi bazabishimira ubwo icyo gihe kizaba ari igihe cyo kweza umugeni mu kirere muri ya myaka 3 n'igice ijambo ry'Imana ravuga ngo ya nyamaswa izava ikuzimu abo bahamya 2 izabarakarira nimara kubarakarira ibarwanye nimara kubarwanya ibice nimara kubica abantu banezerwa bazaba ari mu isi ico gihe ariko ibyago 7 none kuko bigiye gutangira hangaha icyago ca mbere ibyahishuye 16 haravuga ngo utangire ku murongo wa mbere ukageza kwa 21 icyago ca mbere hatera ibisebe ibisebe bikabije birabarya birabababaza icyago cya 2 inyanja yose ihinduka amaraso abantu babura amazi yo kunywa abambere bicwa n'ibisebe abakari bicwa no kubura amazi none icyago cya 3 twagiye action inzuzi n'amasoko n'imigezi byose bihinduka amaraso icyo ni icyago cya 3 none icyago cya 4 izuba riracyana riza n'icyokere gikabije kigera ku bantu kirabababaza abantu bicwa n'izuba ubwo icyo cyari icyago cya 4 icyago cya 5 haza umwijima wicura burindi umwijima abantu babura uko banyiganyiga babura iyo baja barajarajara kandi bari bakibabazwa na bya bisebe bya mbere ibisebe byari byishemo bamwe amazi yahindutse amaraso yica abantu izuba rigiye gucana ryica abantu umwijima rero utuma abantu bahuzagurika barayobagurika umwijima kiba ari icyago cya 5 icyago cya 6 igihugu cyose isi yose baturiye yuzura ibikeri none icyago cya 7 nicyo caje gusozwa n'urubura kiriya cyago cya 6 aho bavuga ngo mbona mu kanwa cya kiyoka imyuka 3 mibi isa n'ibikeri ariyo ya myuka abadayimoni itumwa mu isi guhururiza abari mu isi yose mu ntambara y'umunsi ukomeye w'Imana hari ahavuga ngo hari umwuka wa cya kiyoka hakaba umwuka wa Antikristo hakaba n'umwuka wa muhanuzi w'inyoma aho ni ku cyago cya 6 icya 7 rero haza urubura
muri komantere avuga ko rwari ruremereye ku buryo urubura rumwe rwagwaga ruvuye mu kirere rukagira ibiro 45 niba ruvuye ku burebure rw'igihagararo kigeze ku bicu imvura ikagwa urubura rukamanuka urubura rumwe rufite irupima ibiro 45 rukagwa ku bantu nta wabasha kurokoka uretse urutaguye uko rwagwa hose yaba n'inzu ibiro 45 biri kuri hotel iyo kubicu rukagwa ku nzu inzu yose yatsenyuka azaba ari icago gikomeye kibabaza abantu abona bazaba basigaye ku isi ariko hariya barabahamya babiri Eliya na Enoki bazangwa nabo bisi kubwimenyetso bitangaza bakoraga bibabaza bisi n'ubundi bazaba kibyibuka kuko Eliya yasabaga Imana ikohereza umuriro guturutse mu ijuru ukamanuka kugatwika abantu ico bari bakimuziho nk'ubugome noneho Eliya agasenga ijuru rigahagarika imvura imyaka 3 n'amezi 6 ibyo bakakimwangira bamanutse rero abisi bibuka ayo mateka baravuga bati bariya nibo babazaga abantu ubwo nizo mpamvu abo bakorana na Antikristo cyangwa nyamaswa ijambo ry'Imana ivuga ngo izavi kuzimu nimara ihagurukire kubarwanya noneho ibarwanye ibaneshe ibice ariko ahangaha aba bahamya babiri azaba ari ukugira ngo banyure mu nzira yo kunyura mu rupfu ku isi hazaba hari abantu ariko Antikristo azica abazaba bumvise ubutumwa bwiza bwatanzwe na Eliya na Enoki bazabicana iyo mirambo yose izaba irambaraye ku isi ku butaka abantu bashungera abagome bashungera babishima hejuru banezerewe bohererezanya impano ijambo ry'Imana rivuga ngo nibwo Itorero rizaba ari mu gice cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice amwe na Kristo giye cyo kweza umugeni n'ijwi rizava mu ijuru rihamagara riti muzamuke muze hano noneho ya mirambo ko yari iryamye hagati y'abantu bishima irahaguruka irazamuka abisi bose bayireba ihishwamwe n'itorero igihe cyo kweza umugeni ubwo iryo toro niyo ryamanukanye na Kristo kw'Imana nawe ya myaka 1000 abishingikiriza rero ko imyaka 1000 ari mu buryo bw'umwuka bareba muri Luka ibice 17:20 aho abafarisayo babaje Yesu ngo tubwire ubwami bw'Imana buzaturukana aravuga ngo ubwami bw'Imana ntabwo buza nk'uko umuntu atekereza ngo avuge ngo nguburiya cyangwa ngubu oya ahubwo ubwami bw'Imana buri hagati yayo Yesu yashaka kubasobanura ko ubwami bw'Imana butari mu majyaruguru cyangwa amajyepfo cyangwa iburasirazuba cyangwa iburengerazuba cyangwa kurunguruka ngo barebe mu kirere cyangwa ngo barebe ikuzimu ahubwo Yesu yashaka gusobanura ko ubwami bw'Imana bwubakirwa mu mitima y'abera arababwira ngo ubwami bw'Imana rero ntabwo buza nk'uko umuntu abitekereza ngo avuge ngo ngubu cyangwa buburiye ahubwo ubwami bw'Imana buboneka hagati yanyu abo babita bamenonise bameno umworande ruba ngo bizera ko ubwami bw'Imana bukorerwa mu mutima kandi imyaka 1000 akaba ari mu buryo bw'umwuka ariko barayemera babita aba amirenariste n'abahamya ko imyaka 1000 ari mu buryo bw'umwuka subiremo none aba posemenariste hari mu Baroma ibice ni bitandatu abaroma gatandatu turasoma ku murongo waho wa kane haravuga ati nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo busha Yesu amaze kunesha urupfu bamwe bemera ko ari bwo yaboshe Satani uko yari amaze kunesha amaze kuzuka noneho abapose menarize bavuga ko Yesu amaze kuzuka ko yari amaze kunesha abamwemera bose babandi bize izina rye akabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo batangiye ingoma y'imyaka 1000
Yesu rero wavutse muri kane mbere y'ikinyejana cya mbere gitangira akaba yaraje mu murimo muri 2026 yuje imyaka 30 kuzuza imyaka 30 zomye muri Luka ibice 3 mu 2023 rubango yujuje imyaka 30 atangira umurimo nyuma y'imyaka 3 n'igice ubwo rubango imyaka 33 yarabambwe azutse azutse rero ari imyaka 1000 bayibara kimibare ariko bari mu gice cy'abapose menarise batangirira aho ngo bati Yesu azutse abamwemeye twatangiye ingoma y'imyaka 1000 ubuhubwo iri gucura igihe niko babibara noneho bagashigikirwa na Malaki ariya ibice bitatu Malaki ibice ni bitatu umurongo wa 20 muzingi za Bibiliya ni 4 umurongo waho nuwa kabiri Malaki ibice bitatu umurongo wa 20 cyangwa bino umurongo wa kabiri aratubwira hati ariko mwebweho abubaha izina ryanje izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo maze muzasohoka mu kinagire cy'inyana zo mu kiraro kandi muzari batira abanyabyaha hasi bazaba ivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho ni ku Uwiteka nyiringa bavuga abapose menarise bavuga ko imyaka 1000 irangiye kwese agiye kuza mu bwiza bwe kugira ngo yime ingoma y'iteka n'abasoma Malaki 3:24 cyangwa 4:2 mu zindi za verisiyo nubwo ngo hari abavuga ko nyine iyo myaka 1000 ariyo ku isi kandi barwa none ikabirangiye none bakavuga ko abanyabyaha n'abakiranutsi bazazukira rimwe bakifashisha Matayo 25:31 avuga ngo ubwo umwana w'umuntu azagaruka mu bwiza bwe azanye n'icubahiro cye ari kumwe n'abamarayika bose azabarobanura nguko umwungeri arobanura intama mu ihene intama zazishyira iburyo ihene zishyira ibumoso azahamagara abari iburyo ati muze abo data yahaye umugisha murabwa ubwami bw'iteka mwasezeranijwe kuva ku kuremwa kw'isi kuko nari nshonje mukamfungurira nari mwambaye ubusa muranyambika nari mfite inyota bumva icyo kunywa nari ndi mu nzu y'imbohe muransura nari ndi umushitsi murancumbikira nari ndi mu nzu mu bitaro muransura nibwo bazamubaza ngo twakubonye ryari mwami Yesu Kristo azabasubiza ngo cyagiye mwagiriraga neza aho ku isi mubagaburira mubaha icyo kunywa mubacumbikira mubasura bari mu nzu y'imbohe mubasura bari mu bitaro mubasura aho bazaba bari hose mukabafungurira mukabatabara abari mu kaga ngiro mukorera abaciye bugufi abato muri mwe abari nje kubikorera nuba wifashe umukene ukoreye Yesu iyo ufashe utishoboye ukoreye Yesu iyo wacyo kunywa afite inyota ukoreye Yesu nibyo azaba bibutsa abazaba ari buryo bwe rero azababwira ati ngaho muhabwe umugisha mwungire mu bwami bwa data noneho azabwira abari bumoso ngo mumve imbere mwabivume mwe babandi bagereranywa n'ihene bazaba ari bumoso azababwira ngo mumve imbere mwabivume mwe kuko nari umushitsi ntimwancumbikira nari ndi mu nzu y'imbohe ntimwansura nari ndi mu bitaro ntimwahagera nari mfite inyota ntimwamba icyo kunywa nari mwambaye ubusa ntimwanyambika abo bagereranywa n'ihene nibo zaba ari abakiranirwa cyangwa ari abanyabyaha ijambo ry'Imana ryo muri Malaki bavuze ngo abo bakiranutsi bameze nk'indama nibo bazari batira ba banyabyaha bameze nk'ihene munsi y'ibirenge byabo bazahinduka ivu munsi y'ibirenge byabo ni ku Uwiteka nyiringa bavuga abo ni abapose menariste baba abamirenariste bibiliya irabyemera baba abapose menariste bibiliya irabyemera baba abapremirenariste bibiliya irabyemera ahubwo ikibazo gihari hariya ni uko babipfa niba umwe yizeye ko yatangiranye na Yesu akaba mu ngoma y'imyaka 1000 kuva Yesu yavuka ntabwo ari icyaha kuvuga kuri kumwe na Yesu hari abahamya rero ko Satani yaboshwe icyo gihe ariko Bibiliya igihe 20 duhamiriza ko marayika uzaturuka mu ijuru ari zaboha Satani noneho rero abapremirenariste bategereje ya myaka 1000
nabo nta kibazo abari mu matorero y'ububyutsa abapantekote bose bari mu ruhande rw'abapreliminarise abemera ko imyaka igihumbi ari igihe kizaza kwariho marayika azamanuka akaba cakiyoka akagifungira ahantu kimara imyaka igihumbi kiboshe. Iyo myaka igihumbi rero Satani azababoshwe ku bapreliminarise nibwo Yesu azaba yimanye nabera iyo myaka igihumbi ku isi bari kumwe nabo birindwi twavuze bizaba mu gice cya kabiri cy'icyumweru cya 70 bizababaza abisi bizaja kurangirana n'urubura aricyo cyagiye cyo kuzamurwa kw'abahamya babiri bazamukanye n'ababemere bose bakemera ubutumwa bwabo ubwo abo ku isi bo bazashira ku myaka 3 n'igice y'icyago icyago cya 7 cy'urubura. Ubwo noneho abemeye ubutumwa bwa Irani ino kibazamuye basanze itorero mu gihe cyo kweza umugeni abo nizabazabamanukanye nawe. Nyuma yaho hazaba ibiza bikomeye cy'imitingito ku isi abazabasigaye ibarimbure. Ubwo Yesu azimana nabera ku isi imyaka igihumbi ari mu mubare abemera umubare ko ari umwaka umwe kugera ku myaka igihumbi. Icyo gihe Satani azaba atagira icyo akora azababoshwe niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nyuma y'imyaka igihumbi noneho rero aho ngaho Satani azabohorwa kandi azabohorwa afite umujinya mwinshi. Abanyabyaha ni wazaba ari umuzuko wabo bazazuka bakorana inama na Satani bateranire gutera umurwayi Yerusalemu kuzo bazaba bazi ko abababaza ari babakiranutsi kandi abavuga butumwa bose baturuka mu murwa wera ijambo ry'Imana ibyavuga ngo bazakora inama noneho baganire Satani n'abanyabyaha bakora umugambi wo kuzamura ingabo zabo ngo zitere umurwa wera ijambo ry'Imana ivuga ngo bazaba ari benshi cyane ngo barute umusenyi wo ku nyanja bavuga noneho kuri Goge na Magoge. Satani amaze kubohorwa azafata titre ya Goge. Abazabaze kuzuka ku muzuko wa kabiri aribo banyabyaha nibo bazaba bitwa Magoge ubwoko bwe. Ubwo noneho rero Magoge bisobanura ngo abanzi b'Imana bazagerageza gukora imyigaragambyo ku iherezo ry'ibihe tugiye kwinjira mu ngoma y'iteka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Goge kuko ari shefu wabo ntabwo bazagera ku ntego igihe cyo gutera Yerusalemu ahubwo ako kanya Imana izamanura umuriro uturutse mu ijuru ubatwike na Satani wabayobyaga ajugunye muri ya nyanja ya kumuriro irimo ya nyamaswa na muhanuzi w'inyoba bo bajugunyemo n'uwagenderaga kuri ya farashi. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mbona ifarashi y'umweru ibyahishuye 19 umurongo wa 11 mbona ifarashi y'umweru uyicayeho yitwa Kwizerwa. Tuwasome twumve uko atubwira 19:11 aravuga ngo mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo yitwa uwo Kwizerwa kandi w'ukuri, ni we uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiye. Amaso ye ni nk'ibirimi by'umuriro ariya ku murongo wa 19 avuga ngo nuko mbona ya nyamaswa n'abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoraniye kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze. Iyo nyamaswa ifatwa mbiri na wa muhanuzi uri inyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo akabiyobesha abashizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa n'abaramya igishushanyo cyayo nawe afatanwa nayo bombi bajugunywa mu nyanja ya kumuriro n'amazuku ari bazima abasigaye bicishwa inkota ivuye mu kanwa kuhetswe na ya farashi ibisiga byose bihaje intumbi zabo. Ni ukuvuga ngo ya nyamaswa ni ubutegetsi bw'isi bugandira Uwiteka ushaka kwizamura ngo byigereranye ni ubutegetsi bw'isi. Icyo gihe buzaba buri burengerazuba aha igihangange gikomeye kizaba cica icyo gihe ni burengerazuba kuko ubwami bwatangiye kugenda buhoro buhoro buturuki burasirazuba buraza bugera i Roma buraza burakomeza
ubu noneho rero ubugeze iburengerazuba buzakomera, nibumara gukomera nibwo buzashushanya ya nyamaswa, none iyo nyamaswa nigendera mu izina rya Antikristo, wa muhanuzi w'inyoma ni wa mukuru w'itorero rikomeye ry'i Roma, azakora ubwumvikane na ya nyamaswa, nibamara gukora ubwumvikane na ya nyamaswa bagerageze ibyo badashoboye, kuko bazishyira mu bushobozi bwo kurwanya uhetswe na ya farashi y'umweru, uwo ni Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abami bo mu isi bazaba barayobotse Antikristo, ariyo ya nyamaswa ya muri Imana ivuga ngo bazafatwa mbiri, ya nyamaswa izafatwa mbiri, na wa muhanuzi w'inyoma wakoraga ibitangaza n'ibimenyetso, nk'uko ijambo ry'Imana riravuga ngo abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka mu isi bazakora ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye kugira ngo bayobye abera, niba bishoboka bayobye n'intore. Noneho ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma, kuko izaba imaze gufatwa mbiri, na wa muhanuzi ushigikiranye na ya nyamaswa azafatanwa mbiri nayo, noneho bombi bajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku. Ariko noneho bazaba bamaze n'imyaka igihumbi Satani igihe cyo kubohorwa ngo abasangemo. Ndashaka kuvuga ko azabasanga mate, nuko bazaba bajugunywemo mbere, Satani akajugunywa nyuma y'imyaka igihumbi abohowe, nta nizo mpamvu azabasangamo. Ntabwo bazapfa, ahubwo bazababazwa iteka ryose. Abanyabyaha rero ntabwo bazahira gushira gupfa, ahubwo bazasha iteka ryose, kuko ari inyanja y'amazuku. Bazababazwa iteka ryose, ntabwo bazapfa, ahubwo bazababazwa iteka ryose. Ubwo nibwo bwitwa urupfu rwa kabiri. Hariya mu byahishuwe noneho ibice 20 ku murongo wa 6 nizo mpamvu havuze ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahigwa kandi nuwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka igihumbi. Ahangaha rero tugeze ku byahishuwe 11 twabonye ibice 3 by'umuzuko wa mbere. Igice cya mbere hariya muri Matayo 27:7 umwenda ukingirije ahera utabutsemo kabiri umurongo wa 51. Noneho turebe Matayo 27:7 umurongo wa 51 aravuga hati umwenda ukingiriza ahera cyane urusengero utabukamo kabiri, utangirira hejuru ugera hasi, isirati gita bitara birameneka, ibituro birakinguka, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa bava mu bituro, maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera babonekera benshi. Hari abari barizeye Imana bari mu isezerano rya kera, kandi Yesu amaze gutanga yari amaze gusezeranira umwe muri babambuzi ngo ndakubwira ukuri, uyu munsi turi hano muri paradizo yera y'Imana. Kwari ukugira ngo Yesu noneho ahuza amasezerano, babandi batsindishirijwe no kwizera mu isezerano rya kera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bazaba baratsindishirijwe nyine n'amategeko mu gihe cyabo. Abo bose bashingwe Yesu Kristo atarabambwa, ariko ari abakiranutsi bazazuka icyo gihe umwenda ukingirije ahera umaze gutabukamo kabiri, nizo ntumbi z'abera zizagaragara mu murwa kugira ngo noneho binjirane muri paradizo, n'abazaba bemeye Yesu Kristo bapfuye icyo gihe binjirane muri paradizo. Abakiranutsi iyo bapfuye baja muri paradizo, ni uburukiro bw'abera bategereje kuzazuka kugira ngo bimbe ingoma y'iteka. Naho abanyabyaha bapfuye baje ahantu hitwa ikuzimu, ariko baba bakiranutsi bari muri paradizo ariko ntibaraja mu ijuru. Baba banyabyaha bari ikuzimu ariko ntibaraja muri gihonome. Igihe cya gihonome ni igihe cyo kubabazwa iteka ryose, n'igihe cyo mu ijuru ni ingoma y'iteka. Na ya myaka igihumbi ku bapremire na lise bemera kwizaza Yesu akimana na bera iyo myaka igihumbi, ntabwo ariyo ngoma y'iteka, ahubwo nizagera ku ngoma y'iteka. Noneho abera baje mu ijuru iteka ryose, ariko igihe cyo kuzuka
bazaba bavuye muri ikuzimu bagiye gusanganira Yesu imirambo imaze kuzuka, bazaba bagiye gusanganira Yesu amaze kwambika umubiri mushya, nkuko byanditswe muri Matayo 22:23, bazaba bafite ubwiza bw'abamarayika, ubwiza bw'Imana, bazaba bambaye ubwiza, ntabwo bazaba bafite imibiri y'abantu nk'aba ngaba. Ni imibiri idasonza, ni imibiri itarwara, ni imibiri itarongora, ni imibiri yo kubaho iteka, ni imibiri idapfa yo kuzimana n'Imana iteka ryose. Narizo mpamvu noneho rero ijambo ry'Imana ivuze ngo ufite uruhare ku muzuko wa mbere azabahirwa cyane, kuko ntazagacho azaba gitwawe n'urupfu rwa kabiri. Ahubwo abo bazitwa abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nawe iyo myaka igihumbi, abo ni abera kandi barahirwa kandi bafite umunezero, abazaragwa ubwami bw'iteka. Uwo ni umuzuko, igice cya mbere cy'umuzuko wa mbere. Igice cya kabiri cy'umuzuko wa mbere n'abazaba bakiriho Yesu aje gushikira itorero aribo bazazuka, abapfiriye muri Kristo noneho n'abazaba kiriho bemera Yesu bagahindurwa bashaka musanganira mu bicu. Aba gatatu noneho bigice cya igice cya gatatu cy'umuzuko wa mbere n'abazazukana na bariya bahamya babiri kugira ngo basange Kristo mu cyumba cyo kweza umugeni, abo nibo bazamanukana nawe b'Imana nayo myaka igihumbi. Hari mu byahishuwe 11 hatubwira noneho uko bizagenda. 11 aravuga ngo ku murongo waho wa karindwi aravuga ngo kandi nibarangiza guhamya kwabo, ni ukuvuga ngo ni Eliya na Enoki, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo ibaneshe ibice, intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini ariwo witwa Isodome no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka. Ibyaha bizaba byakwiriye Yerusalemu n'izabivugwa ariko noneho mu mvugo y'Isodome na Egiputa ari nabo ho umwami wabo yabambwe, kuko Yesu Kristo yabambiwe i Gorogota kandi ni muri Isirayeli, ariko ku bw'ibyaha byinshi bashushanyije na Sodomo na Egiputa, kuko na Yesaya yavuze muri Yesaya igice cya mbere, aravuga ati umurongo waho wa 9 aravuga Yesaya igice cya mbere, yaba Uwiteka nyiringabo atadushigarije igice gito cyane cy'abantu barokotse tuba twarabaye nk'Isodomu tukamera nk'Igomora, ni ukuvuga ngo yahanuriraga Isirayeli ku ibyaha byabo bizagera igihe bashushanywa na Sodomu n'Igomora. Hano bavuga ngo mu mvugo y'umwuka Sodome na Egiputa ishushanya Isirayeli, Sodome na Egiputa ubwo ni Yerusalemu mu magambo make. Ibyaha byinshi rero byatumye Yerusalemu yitwa Sodomu na Egiputa, ubwo nuvuga ngo uwo muzuko, icyo gice cya gatatu cy'umuzuko wa mbere cya Eliya na Enoki n'abazabumvise ubwo butumwa, niho twari turi gusoma, twumve uko havuga ibyahishuwe 11 haravuga ngo kandi nibarangiza guhamya kwabo, nibwo butumwa bwiza, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo ibaneshe ibice, intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini ariwo witwa Isodomu no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka, ari naho umwami wabo yabambwe niwe Yesu Kristo. Nuko abo mu moko n'imiryango n'indimi n'amahanga bazamara iminsi 3 bareba intumbi zabo, ntibazazikundira guhambwa mu mva, abari mu isi bazazishima hejuru bazikina ku mubyimba banezerewe bohererezanya impano, kuko abo bahanuzi bombi bababazaga bari mu isi, nubwo ngo kubwitangaza bakoraga bagahamagara Imana ikamanura umuriro mu isi ugatwika abantu, bagahagarika imvura isi ikicwa n'inzara kubwo amapfa,
ijambo ry'Imana ravuga ngo iyo minsi itatu n'igice ishize umwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo bahera ko barahaguruka ubwoba bwinshi butera ababibonye bumva ijwi rirenga rivugira mu ijuru hahandi muri cya cumba cya Kristo no kweza umugeni ibabwira riti nimuzamuke muze hano nuko bazamukira mu gicu baja mu ijuru abanzi babo barireba uwo mwanya habaho igishitsi cinshi kimwe cya cumi cyaba mudugudu kiragwa icyo gishitsi cica abantu 2007 ni ukuvuga ngo byari cyo bitatu by'umuzuko wa mbere n'igi umwenda ukingirije ahera rumaze gutabukamo kabiri mu mugambi wo guhuza abizera b'isezerano rya kera n'isezerano rishya muri paradizo kugira ngo babane igice cya kabiri ni Yesu Kristo azaza gushikira itorero abari muri Kristo n'abapfiriye muri we bose bagahindurwa abasha bamusanganira ababa ubwiza bwe. None icya gatatu ni ikizaba kiri kumwe n'abahamya babiri n'abumvise ubutumwa bwabo nibwo none bamara kwicwa ijwi rizavugira mu ijuru hamwe na Kristo ari kumwe n'itoro mu gihe cyo kweza umugeni bati muzamuke muze hano ijambo ry'Imana rivuga ngo bazamwara kuko bazabavamo abanzi babireba bari babishimye hejuru. Abo rero nabitwa abapremirenariste nabo bibirira byemera baba amirenariste b'abamenonite bibirira byemera baba abaposemirenariste bavuga ko abanyabyaha n'abakiranutsi bazazukira rimwe bibirira byemera baba abapremirenariste nabo bibirira byemera aribo bari mu matorero y'ububyutse ubwo ni ukuvuga ngo icy'ingenzi twavuga hangaha baba abamirenarise ntabwo icangombwa ari ukumenya ko ubwami bw'Imana butegurirwa mu mutima ahubwo kwitegura nico cy'ingenzi. Baba abapose menarise ngo ubwami bw'Imana ngo imyaka igihumbi irarangiye none tugiye kwinjira mu ngoma y'iteka nta kibazo niba witeguye. Baba abapremirenarise bavuga ngo ubwami ngo ingoma y'imyaka igihumbi turayitegereje izaza nabo nta kibazo icy'ingenzi ni ukwitegura ahubwo ikizabarimbuza ni uko bazabipfa. Ntimukabipfe ahubwo muzaganire aho kugira ngo muhangane ahubwo muzuzanye. Aba amirenarise muze muzuzanye n'abaposemirenarise muzuzanye n'abapremirenarise kuko Bibiliya irabashigikiye bose ariko ikavuga ngo bose icyangombwa ni ukwitegura kugaruka k'Umwami Yesu. Yaza none witegura jambo uzabona ubugingo buhoraho. Yaba yaraje witeguye yabonye ubugingo buhoraho. Yaba ategereje kuzaza uzitegura wese azahabwa ubugingo buhoraho. Aba poseminariste rero bashigikiwe n'umugabo ukomeye w'umukozi w'Imana witwa Daniel Witibi. Naho aba amirenariste bashigikiye n'uwitwa Aburahamu Kirupa yarabashigikiye cyane kubwami bw'Imana ari umwuka ari mu buryo bw'umwuka. Iyo ngoma y'imyaka igihumbi noneho ko nayo yaba izabaho mu buryo bw'umwuka. Naho abapremirenarise bashigikiye n'uwitwa Sikofiridi. Sikofiridi ni umuntu wasesenguye ijambo ry'Imana kandi w'umukiranutsi niwe wafashije abapremirenarise gusesengura ko imyaka igihumbi itaragera ahubwo ko iri mu gihe kizaza. Urumva bamwe bashigikiwe na Daniel Witibi, abandi bashigikirwa na Aburahamu Kiyupa, abandi bashigikirwa na Sikofiridi. Abo bose ni abagabo b'abateoloje bazwi mu mateka y'isi kandi b'abakirisito bashigikiye iyo myumvire. Ni nk'uko twavuga abakariviniste abariteriye nuba ngo bashigikiye iyo myumvire itandukanye Bibiliya kandi yemera. Noneho ndasabira bene data batwumviye umunsi wa none. Haba gutekereza ko imyaka igihumbi irangiye tukaba tugiye kwinjira mu ngoma y'iteka waba witeguye. Haba gutekereza ko ubwami bw'Imana bwubakirwa mu buryo bw'umwuka uriteguye. Kuko imirimo Kristo Action. Baba ba premenarite cyangwa ba posemenarite cyangwa ba amenarite kuko bibiri byemera kandi n'ababyemera bose ababishigikiye nabo barazwi kandi bemewe byose cy'ingenzi Imana igushakaho ni ukwitegura ukiboneza. Muri Daniel bice 12 umurongo waho wa kabiri aravuga ngo kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka
bazakanguka bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Uyu murongo nawe wa Daniyeli 12 murongo wa kabiri wahamya ko abakiranutsi n'abanyabyaha bazazukira rimwe, uramara kigashigikira ko abakiranutsi bazabari batira munsi y'ibirenge byabo nk'ivu. Abo bo rero baba abaposeminariste, baba abamirenariste, baba abapremirenariste, ikimana igushakaho ni ukwitegura. Ku ijambo ry'Imana muri Yohana ya mbere ibice bitatu umurongo wa kabiri haravuga ngo bene data bakundwa, uko tuzasa ni kurahishurwa, ariko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tumurebe uko ari. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ufite ibyo byiringiro arushaho kwiboneza muri we nk'uko na Kristo uwo aboneye. Ingoma y'iteka rero Satani n'ingabo ze bamaze kujugunya muri ya nyanja yakumuriro, ni ingoma y'iteka idashira izahaba izamerite. Ibyahishuwe 21 twumva uko hatubwira, ibyahishuwe 21 umurongo waho turasoma 22. Aratubwira hati ibyahishuwe 21 umurongo wa 27, icyakora sinabonye urusengero muri rwo urwo rurembo, kuko umwami Imana ishobora byose n'umwana w'intama ari bo rusengero rwabo, kandi urwo rurembo ntiruzagomba kuvirwa n'izuba cyangwa n'ukwezi, kuko ubwiza bw'Imana ari bwo buruvira kandi umwana w'intama ari we tabaza ryabo. Abantu bakuru rusengero bakagira ibitekerezo kenshi ngo ku ngoma y'iteka ngo abantu bari kumwe n'Imana ngo azaba ari urusengero, ariko Yohana yarazamuwe arareba ibiza uko bizabimeze. Ageze yaravuga ati sinigeze mbona urusengero na hato, ahubwo ubwiza bw'Imana nibwo bwa urusengero rwaho, kandi ntabwo tuzakenera kumurikirwa n'izuba n'ukwezi, kuko ubwiza bw'Imana nibwo buzamurikira aho hantu, na Yesu Kristo nk'umwana w'Imana niwe uzahabera itabaza. Abantu batekereza ngo mwagura inyubako bazasanga mu ijuru ntayihari, kuko Yesu Kristo aravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere, kuko mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi, iyaba atahari mba mbabwiye ko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye kugira ngo aho nzaba namwe muzabeyo. Aho ni mu buryo bw'umwuka, ntabwo mu ijuru hazaba y'amazu, ntabwo mu ijuru hazaba y'izuba n'ukwezi, ntabwo mu ijuru hazaba y'indwara, ntabwo mu ijuru hazaba y'inzara, ntabwo mu ijuru hazaba yo kurya hazabaho kurya, ntabwo mu ijuru hazabaho kunywa, ntabwo mu ijuru hazaba ubukwe bwo kurongorana. Hano mu byahishuwe ibice 7 umurongo waho ni uwa 11 haravuga ngo nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe n'ababakuru na bya bizima 4 bikubita hasi bubamye imbere y'intebe baramya Imana bati amen, amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibi by'Imana yacu iteka ryose amina. Umwe muri ba bakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza nti mwami wanje ni wowe ubizi. Arambira ati aba nabavuye muri urya mubabaro mwinshi cyane, kandi bameshe ibishura byabo byegesha amaraso y'umwana w'intama, nico gituma baba imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye kuri ya ntebe izababamba ihema ryayo. Ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi bazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami
azabaragira kabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo kandi Imana izahanagura amarira yabo yose ku maso yabo. Urwo rurembo ntirwamwe inzara, urwo rurembo ntirwamwe indwara, urwo rurembo ntiruzagira inyota, urwo rurembo ntiruzagira izuba kuko n'izuba ritazakenerwa, ariko urwo rurembo ntiruzakenera urusengero rwubatswe n'intoke z'abantu. Biri mu byakozwe n'intumwa ibice 17 bumva kwa tubwira ibyakozwe n'intumwa 17 umurongo waho turasoma kwa 24 Imana yaremye isi n'ibirimo byose iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi niba mu nsengero zubatswe n'abantu kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu. Icyo ni kigaragaza ko urusengero rwubakirwa ku isi rw'ibiti rutazaba rukenewe mu ijuru ahubwo Imana ubwayo. Ijambo ry'Imana rivuga ko ari izahinguka urusengero rwaho ubwo aho hanageze arwati sinabonye urusengero, icyakora nabonye ubwiza bw'Imana ariko urusengero, kandi nabonye icyubahiro cyayo aricyo kimurikira aho hantu. Noneho rero umwana w'intama akabera itabaza, nta kindi nabonye. Ubwo none Imana azaba ari igihe cyo guturana n'abera bayo kuko byanditswe mu byahishuye 21 umurongo waho wa mbere kugeza ku murongo waho wa gatanu aravuga ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yayitakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana ari hamwe n'abantu kandi izaturana nabo, nabo azaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize. Urwo rurembo rwera ntabwo rugira ibiza duhura nabyo hano mu isi. Imana izatura hagati y'abana bayo, bazitwa abantu bayo, n'Imana nayo izabana nabo, iturane nabo, kandi zitwa Imana yabo. Noneho izahanagura amarira yose ku maso yabo, ntabwo urupfu ruzongera kuba ukundi, nta kuribwa, nta gutaka, nta n'umuborogo bazabagihwe nabyo kuko byose bizaba bishize. Ururembo rwera rero ruranejeje, ururembo rwera rumanutse bizasobanura ngo ijuru rya mbere n'isi ya mbere bizaba bitakiriho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo n'inyanja izaba yakamye, kugira ngo rya jambo Petero yavugiye hano mu bice bitatu, Petero ya kabiri ibice bitatu ari ku murongo waho wa 10 aravuga ngo ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho hakabaho n'umuriri ukomeye, maze igishingiro ibyo byose birengeshwa bikayengeshwa no gusha cyane, isi n'imirimo irimo bigashirira. Ni ukuvuga ngo ijuru rya mbere rizakurwaho n'isi ya mbere izakurwaho, hari ijuru rishya n'isi nshya. Nuvuga ngo ibyo dukenera hano mu isi byose ku ngoma y'iteka ntabwo bizongera kubaho. Ndagira ngo bene data, baba aba amirenariste, baba aba postmirenariste, baba aba premirenariste, abo bose nabategereje kugaruka k'umwami wacu Yesu. Kandi ikintu bita adventus ni ukuvuga ngo abategereje mu kilatini, abantu bose no bategereje kugaruka k'umwami Yesu ni ukurushaho kwitegura kugira ngo tuzicarane nawe icyo gihe mu bwami bwe. Hariya mu byahishuwe gatatu umurongo wa 21 aravuga ngo uzanesha wese ni Yesu Kristo uvuga iryo jambo, uzanesha wese ni uzicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Bisobanura ngo Yesu amaze kuzuka yicaye iburyo bwa Se, natwe abazaba bamwizeye kugeza ku kugaruka kwe tuzicarana nawe kubazanesha, ariko gusa
twicarana nawe nkuko nawe yicaranye na se nukuvuga ngo ijuru ni intebe y'Uwiteka isi ni intebe y'ibirenge bye. Imana yaravuze ngo Abayuda bazanyubakira nzuki nibo yabwiraga, ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo kuko abanesheje bazicarana n'umwana wayo, kuko n'umwana wayo yanesheje akicarana na se, n'abanesheje bazicarana n'Imana mu bwami bwayo. Hasigaye bibi ngoma y'iteka ryose y'umunezero itagira ibiza byose bibera ku isi. Hasigaye amarira yose yabaye ku bantu bose bamwemeye azahanagurwa kugira ngo bicare mu bwami bwe bafite amahoro y'iteka. Imana yacidusange nta mahoro yuzuye twabona ku isi. Ku isi nta mahoro y'igihe gito. Ya mahoro Yesu Kristo asezeranye abigishwa yabasigiye yarabo mu buryo bw'umwuka. Yohana 14 umurongo wa 27 avuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanje ndayabahaye, icyakora ntabwo nyatanga nk'abisi. Abisi batanga amahoro y'igihe gito, ni amahoro yo gushukana, ni amahoro y'ibinyoma. Amahoro yo ku isi yose ni ibinyoma, amahoro yo ku isi yose ni ukuyobya abantu, amahoro yo ku isi yose ni ugushukana. Ariko Yesu Kristo aravuga ati ayo mahoro mwibwira mwiringira yo ku isi ntabwo ariyo mbasigiye abwira abigishwa be, ahubwo mbasigiye amahoro, amahoro yanje ndayabahaye, kandi amahoro yanje nayiteka. Ayo mahoro niyo tuzagira tugeze mu bwami bw'Imana. Yesaya 48:20 avuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni kuwiteka nyiringabo avuga, nta mahoro y'abanyabyaha ni kuwiteka nyiringabo avuga. Amahoro yuzuye tuzayabona tugeze mu ijuru, nta mahoro yuzuye twahabwa turi hano mu isi. Muri Yakobo igice cya 3:18 haravuga ngo imbuto zo gukumahoro, ya mahoro twifuza kandi zikabigwa na babandi bahesha abandi amahoro. Ntabwo waba udashaka guhesha abandi mahoro uzabura kugira amahoro. Abantu badashaka guhesha abandi amahoro ntabwo bazagira amahoro, ariko imbuto zo gukiranuka zibigwa muri ya mahoro. Nshaka kuvuga ku mahoro tuzabona tugeze mu bwami bw'Imana tutabasha kubona turi ku isi, ni amahoro ya Kristo Yesu, kuko tuzaba twicaranye nawe. Ijambo ry'Imana ravuga ngo uzanesha wese ni uzicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, kuko nanjye nanesheje cyicarana nawe ku ntebe ye. Ubwo ni ingoma y'iteka, aho tuzima ingoma y'iteka, iteka ryose ibihe bidashira. Navuze ko Adamu na Eva bari bararemewe kurama iteka ryose, ariko itandukaniro ry'ingoma y'iteka na Edeni rirahari. Mu ngobyi ya Edeni Imana yajanye Adamu na Eva muri ya ngobyi ni itangiriro, hariya 2:15 ibagezamo, irabatambagiza, irababwira ngo muyitunganye muyihingire. Ni ukuvuga ngo Adamu na Eva bagombaga gutunganya ingobyi ya Edeni bayihingira, bayitunganya, bategeka inyamaswa. Icyo gihe kurya inyama kwari kutarabaho, kwari ukuzireba bakanezerwa, kuko umuvumo uturutse mu ngaruka y'umwuzure wari utarabaho. Bagombaga kurama iteka ryose ariko batunganye ingobyi ya Edeni, kandi barya ariko ingoma y'iteka. Aho tuzimana na Kristo turi kumwe n'Imana, ntabwo hazaba hameze nko mu ngobyi ya Edeni, kuko hatazabonekamo kurya no kunywa no gusonza. Bariya bavuga ngo imani zatubanye ibyibushe ni Kanani y'isi Yesaya hanuraga. Hari ahavuga ngo tuzasangira na Kristo vino nshya, ni ibyo kurya by'ubugingo, ni ibyo kunywa by'ubugingo, ni nka ya mazi yadudubizaga mu rutare igihe Mose yakubitaga urutare. Ayo mazi yashushanyaga ibyo kunywa by'ubugingo, kuko hari manu umutsima washushanyaga ibyo kurya by'ubugingo. Mu ijuru rero nta nzara ibayo, nta nyota ibayo, nta bukwe bubayo, nta cyorezo kibayo cy'indwara. Ibyo byose byangirizaga imibiri y'abantu turi hano ku isi bizahanagurwa. Nizo mpamvu Imana ivuze ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo. Urupfu ntiruzongera kubaho ukundi, nta gutaka, nta n'umuborogo, nta no kuribwa, kuko ibyabaye imbere byose bizaba bishize. Imana yacu dusange kandi dukomeze twakire ubutumwa bwayo, tuganira ku gihe cya 7 Imana yageneye isi giturutse kuri milenium mu kigayiza ku ngoma y'iteka. Ubu ngubu turacyari mu gihe cy'ubuntu, turimo turasoza ibihe 7 Imana yageneye isi. Ubwo turi mu gihe cy'ubuntu rero, abantu bari bakwiriye kurushaho kwiboneza
kugira ngo yangoma y'imyaka igihumbi niza izasange abantu bose baratunganye barejwe mu mitima yabo biteguye gusanganira umwami Yesu Kristo n'uvuga ngo tukazabana nawe iteka ryose. Imana yacu dufashe kandi dukomeze kandi abumva ubutumwa bwiza kwitegura kugira ngo bazamusanganire mu izina rya Yesu. Amina. Abatugana rero kuri channel yacu ya gusenga every day. Inyigisho za buri munsi zo warazitambuka igitabo cy'ibyahishuwe na Danieli. Nukuvuga ngo abashaka gukurikira izo nyigisho igihe bashakiye bazakande subscribe gusenga every day babita sabone. Nuba ngo barebe inyigisho bazikurikirane aho bari hose mu bice bitandukanye bazarushaho gufashwa kandi bizarushaho kubakangurira kwitegura kugaruka k'umwami Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu murakoze. Imana Data wa twese uri mu ijuru turagushimiye turaguhimbaje. Uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose. Waduhaye isezerano ryo kwitegura kuzagusanganira n'ugaruka mu bwiza bwawe. Ariko abantu ntibashaka kwitegura. Nk'uko watanze igihe cya mbere cy'ubuziranenge, abantu ntibitegure bakica amategeko yawe. Ugatanga igihe cy'umutimanama, abantu bakiyonona. Ugatanga igice cy'ubutegetsi bw'abantu, abantu bakiyonona. Igice cy'amasezerano, abantu bakarushaho kwiyonona. N'igice cy'amategeko naho ntabwo abantu babashe gukiranuka, kuko ayo mategeko ntabashe gutunganya umwana w'umuntu bwose. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo ubutambyi bw'abaribi bwabashe gutunganya umwana w'umuntu, ndetse n'amategeko nayo ubwayo ntabashe gutunganya umwana w'umuntu. Haza undi mutambyi wo mu buryo bwa Melikisedeki utaraboneka ko ari umuryo bwa Aroni. Ndagushimiye mwami ko Yesu Kristo watambwe yaje kandi akabambwa akazuka kugira ngo abamwemeye bose sindishirizwe nawe. Ndagushimiye kuza habemera Yesu bose kwitegura. None ugiye Yesu agiye kugaruka mu bwiza bwe, abo bose bamwizeye bakabara aho ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana bazamusanganira bataguyisa, ari kugira ngo bime ingoma y'iteka nawe mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Tu sei la mano, tu sei come fide, tu sei.
naramwambaje naramwambaje aranyumva ugihe cy'umubabaro ugihe cy'umubabaro wanjye naramwambaje naramwambaje aranyumva ankora mu gituza mazarambwira ati humura mwana wanjye anyumvira amagambo anyumvira amagambo